بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دوكو مرجو كوري <applause> حديثي جنا نميرون غرينغنا كان مجي تورياض الصالحين يكوري حديثي جيشا ويجان ينور جو يومون هايو ويابانو كوب جيزا هيمغا نو يو بجي ابانو كوبيبي احانو اكو مانا حديث تريو زكو غرو كراو يموسي شاء الله تقزاكو ميزاكو موسي ويشو يقول المؤلف رحمه الله وانتسو يجي تاو الله مجريري مويان لسجرتي وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: "من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا" ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا" رواه مسلم. في حديث حديث فكري أبو هريرة رضي الله عنه الله ميشي بني. aha ni n'umwaya mwana muhammadin usallamu alayhi wa salamu iti manda irahuda uzahamagarira kuyoboka uzahamagarira kuyoboka kana raho minali agiri mifuro ujuri manitabiaha azabibonera ibihembo bingana n'ibihembo by'abazamukurikira nyuma ye uzahamagarira kuyoboka ni ubuvuga ngo uzayobora abantu azayibonera ibihembo bizangana nk'umubare w'abazakurikira wa muhamagaro we wo kuyobora abantu layan kusa dalika min aujurihim shai'a kanin ha ci gama nutse ma biyu yambo jamaa da kurci ba za bane komani inuwa imana salallahu alaihi wa ko bai zibigiti wa manda'a ila dalila no za ha magarira obo yowe ka na laghau min al'ifmi wa manda'a ila kana dalila ka na alaihi min al'ifmi

sohe umusilamu yakiriwe na musilamu iyi ni ahadiditwa itwereka ibyiza umuntu wayoboye abantu abona n'ibyaha umuntu abona kumanya ayobeje abantu inyuma y'imana nsallallahu ariwisilamu rero iragaragaza alifarwa cyangwa se itandukaniro riri hagati yo kuyobora abantu no kubayobya uyoboye abantu ku mana uyoboye abantu ku byiza abibonera ibihembo ndetse bingana

niba ibi byo kuyobya abantu ku bibi ahangaha ni naho ndibuze kuza gusohoreza turakuramo isomo rikomeye ry'uko umuntu yarakwiye kuba impamvu y'uko abantu bayoboka icyiza atana kuba impamvu yo kugira ngo abantu bagire gute bakore ikibi ndatanga ingero nko gusiba umuntu wibukije abantu gufunga umuntu wibukije abantu gufunga nko kuwa mbere no kuwa kane abantu bose bazafunga kubera we wabibukije ibihembo by'isomo babona by'igisibo babona nawe urabibona kabone n'ubwoba utanafunze wowe icyo ni cyo cyiza cyo kuyobora abantu kubyiza kandi ntacyo bigabanya ku bihembo byabo nabo ikintu rero cyose wibukije abantu cyiza iyo bagikoze gishimisha imana ibihembo ku bana babona urabihabwa nawe kandi ntacyo bigabanya ku kuri bya bihembo nabo baba babonye ni nako nuyobeje abantu niyo wayobye umuntu gukora icyaha we ntugikore cya cyaha akora akakibona nawe uracyandikirwa kubera ko ariwe wabaye impamvu

والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته